Okay, kadutangira agafilimi kacu k'akanyarwanda. Niba utari wakora subscribe, kora subscribe. Niba uri kuri Facebook, ujya kuri YouTube channel yitwa Umutima Media Entertainment. Umutima Media Entertainment nibo bakatuzaniye kabisa, harimo n'abafatanyabikorwa benshi cyane. Kugira ngo sabo bonyine kabisa, haje ari benshi cyane. Umutima Comedy TV nawe wakazanye kabisa, bagashiramo icyo bita cash kabisa. Ewana, tukubwira ati kanda subscribe ubone iki. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp niyo twandikire kuri izo nomero. Akantu tugiye kureba k'ubwenge bakita ikivejuru part 4 cyangwa ikivejuru igice cya kane. Nubwo utari wabona gatatu, hita ujya ku Mutima Comedy TV cyangwa Umutima Media Entertainment tukabona. Hano hari uryamye yari yashimushwe. Uyu yari yashimushwe, ngira mwabibonye kabisa mu gice cya gatatu. Nguti ngahangaha ngo ntagese gute? Ubwo yagasukaga areba hanze ko yakisohokeraga, mubwira ati ngo jya ku Mutima Media Entertainment. Hano hari uwazaga kabisa, uwuzana ikivejuru, nuko yari afite speed idasanzwe cyane, yirukanka cyane. Suzana agiye. Guta umuntu tuzanagiye hehe? Ngo busimuhombye mama we. Reka dukomeze agafilimi kacu kabisa. Buti kaze mushakishe, buti mpaka mubonye, kandi ntukagenda afite speed, akate speed. N'umutari wakora subscribe, ukora subscribe. N'umuri kuri Facebook, ukora followers kabisa. Yewana, agafilimi kacu kagikomeza ko ihe nuko ikivejuru cyiza nanjye kujya mwuka, nanjye kujya mwuka we he ko yakazaga. Ikivejuru kimeze gute? Bimeze ute ko cyakazaga gishakisha? Kirashakisha nde? Kirimo kirashakisha wa mukobwa ko cyagakomezaga. Aya mashyamba ngira ngo muri kuyabona neza. Aya mashyamba arimo ibi byinshi, harimo imizimu ya mwarayibonye mu gice cya gatatu na rimwe na kabiri byose kabisa. Hewana, uko umukobwa yakazamukaga yagahoraga n'abatipe bari kwitembera babuze akazi kabisa, ngo bakaziyowe. Mwandangiye akayega kagera ku Mutima Comedy TV. Mutima ndangiye akayira kajya ku Mutima Comedy TV cyangwa Umutima Media Entertainment. Inzira nta yindi, genda kuri YouTube ushacinge, uhita ukora subscribe, ureba ukana na video, uhita ukanda kuri like. Boti cyangwa turakibeshye he? Ababuze akazi kabisa bagendaga babeshya batubira abantu. Ejo bundi hanyuzemo agasaza, njya kubona kamanitse mu biti hejuru mu birere, kapfuye birakinyese buriramo. Gira ngo ishyamba muri kuryumva neza. Ishyamba rifite ibigwi byinshi, harimo abantu bagiye baburiramo, kugira ngo namwe murabizi kabisa he. Abo basaza bose bamwe rabonye. Kanda subscribe. Ko yakazamukaga kabisa, umukobwa wacu yizamukira, umukobwa bamwita Dre cyangwa se Prada. Yewana, kumbe hari icyamurebaga, ngira ngo murimo murakibona. Ishyamba ngira ngo murarizi, irimo byinshi, ibi byinshi. Hari icyagumye hehe? Hari icyari biri mu ishyamba, ngira muri kwibona he, cyagumye kumukurikirana aho agiye. Bimeze bite? Ibibazo utari wakanda subscribe cyangwa followers kuri Facebook. Facebook ho uri kuri YouTube, Facebook naho ni Umutima Media gusa, Entertainment ntabwo uriho. Kuri YouTube ni Umutima Media Entertainment. Wowe nta kintu usabwa, kora followers ukabona kandi subscribe kuri YouTube channel. We yakazaga yagiye kunyara, anyara, ariko hari ikimubona, hari ikimubona kabisa. Hey, yakanyaraga hey, cyacagaho bagabo hey, bagenzi, cyacagaho yakakibonaga. Nta kintu giciye hano. Uti nta kintu giciye hano. Ashwidaka nigendere. Gashwi reka nigendere bwake. Kwekaza bukagayukanga kabisa, abona ibintu mu ishyamba ryawe bikase. Hari icye bimeze bite? Inzira naciyemo ni iyi. Uwo inzira naciyemo ni kumbi yaratwagwaga bagabo bagenzi kwe yagatwagagwa yagiye batwereka hano umukobwa rwose ahambiriye cyane. Umukobwa arahambiriye, ahambizwe n'ibiti by'ishyamba. Ese ndamuhambiye bimeze bite? Wowe komeza urebe videwo ushyire amaciko. Dore gasura, ngira ngo amamegera muri kumubona ye. Ewana he, ngo ninje we yagacagaho. Umukobwa yari ahwereye ko yakicuraga yicuye. Asanga arahambiriye. Umukobwa afite ibyago byinshi, kwinjira akisanga mu ishyamba ahambiriye, kwinjira agasanga ari mu nzu sinzi uwamugejejemo. Umukobwa afite ibyago byinshi. Hano hari utwabyukaga abagabo, dore turi mu ishyamba, dore turi mu ishyamba. Muza witeguye? Nta niteguye, bawuge wekazaga she. Guti ndapfuye she. Nuko byagenze guti hashije iminsi 10 ngo byigo biriya bibaye guti byagenze ute? Mwiriwe mwese abakurikiye Umutima Utangira Comedy n'umunyamakuru TV. wacu witwa nde? Itangazo rireba abantu bose batuye kuri pariki ya Turavigo. Bw'itangazo abantu bose batuye Ubwo kuri imihanda pariki yose ya ifunze Taravigo. kubera abantu baburiramo. Ubwo Leta Zunze Ubumwe za Farizo zatse ubufasha ko bashobora kurimbura iryo shyamba, akaba ari naho ikivejuru cyamanukiye, abaturage benshi bapfira muri iryo shyamba, hakaba hari n'umusore byagizeho ingaruka, ari nawe ukigihiga, umugena nka The Flash. Mama we, ishyamba ryacu bimeze biti? Ishyamba ryacu bagiye kuririmbura. Umunyamakuru witwaga Kadafi uko yakabivugaga neza, ishyamba ryacu twakunze, ishyamba ryacu ryaba ibintu byinshi, bagiye kuritwika baririmbura. Wowe kanda subscribe, nta kindi, ubone uburyo rizashya ririmbuka. Hari igihe twabibonamo no mu iki gice. Ubwo twatembereye iryo shyamba tukabasha kurizenguruka, twabashije kubona ubuso bwaryo, ubuso burebure cyane. Ubwo ino mihanda yose irimo muri kubona irafunze. Mama we, iyi mihanda irimo bayifunze, bimeze bite? Hey! Ubwo Nta muntu iri wemerewe shyamba kunyuramo. babashije kuba basabye kuritwika, nyuma y'iminota mike iri riraba riri hasi. Mama we, ishyamba bararimbuye. Iyo mwakomeje kudukurikira Mama we! ku Mutima Comedy TV, barashimiye, murakoze. Kumva hano hari urubyogo twatangiranaga, urubyogo ari mu ishyamba. Iri shyamba murarizi, birimo ni byinshi, ibibi birimo ni byinshi. Ko yagatemberaga nubwo yaraje gutemberwa, sinzi icyo yaraje kumara kabisa, yizamukira mu ishyamba kuko anyuzwe ku bwenge, arigenda kabisa. Hano hari uryamye, ni wandi ninde? Nani na nani? Kumbi ni wa mukobwa, wa mukobwa wacu yapfuye. Bimeze bite? Nani we ye ko yakahagararaga yamukonaga? Amaraso yageze hano tera. Gute amaraso ageze hano? Gute bimeze bite? Wa mukobwa yapfuye wacu ye, cyarangiye bya binyamaswa bimwishe. Wanashobora kuba hari umuntu wapfuye. Ye wana, ibi ni ibiki banyarwanda? Reka nkomeze ndebe ko ndamubona ye. Kugira ngo umuntu muri kumva bamwita inde mwenyewe? Inde? DJ Tiger, umunyabigwi. He, kuba yakarebaga ye, ko yakabonaga wa mukobwa yapfuye ye. Uyu mwana ngira ngo muramuzi, afite imbaraga zidasanzwe. Uti ni bya nyamaswa byo mu ishyamba byamwishe. Koresha imbaraga z'iwacu ndebe ko yagarura ubuzima. Butereka nkoresha imbaraga z'iwacu ndebe ko yagarura ubuzima kabisa. Umwana ko yakameditaga, umwana medita, amurambikaho ibiganza n'ibyanjye n'ibya Yesu ke. Kanda subscribe kabisa. Imbaraga uko zagacanaga, umukobwa wacu atangiye kunyagaza ikiganza. Yewe we, sinzi yaba agiye kugaruka, agaruka mu mubiri w'abazima, ko yakabyukaga umukobwa wacu. Yewe we, hey. Umutwe waremera. Uti ko ndi kumva umutwe waremerwa, ni ibiki byambaye? Ngo n'ibyambaye ntabwo aba abizi. Yewe, ishyamba rigiye guturika, nibavemo, bavemo, bavemo. Ye, bo babita bande? She, imeze bitse bantu banjye? Imwenyewe DJ Tiger niwe mugumye gukurikirana. Ko ndi kumva mfite ibisebe, nabaye iki? Uti ko ndi kuba mfite ibisebe, ngo nabaye iki? Nta nubwo azi icyo yabaye. Ageze hano gute? Uti wageze hano gute? Ndibuka We yibuka nari iki? nagiye kwisayidira. Wibuka yaragiye kwisatira. He. Ko yakagendaga kwa kundi, ngira ngo bimwabibonye cyane. Yaragiye hehe? Yaragiye kwisayidira, nuko abivuze kabisa. Ko yakazaga ari kunyara, hari icyamurebaga, ngira ngo murabizi cyane. Yewana, ko yakaminaga rwose, bamwe babyita kumira n'urwagwa kabisa mu cyaro. Ubwo yakabonaga ikintu giciyeho, kugira ngo ibyo byose ntibyari kwibuka. He. Nta kintu giciye. Uti nta kintu giciye hano. Nibwo yahitaga yirukanka kabisa, yewana mbega yafatiriyeho. Kumbe ndi kumva iyi nkuru yatangaje, tuve muri ishyamba tugende. Ndi kumva iyo nkuru yawe itangaje, ngo tuve muri Mbese ishyamba ko tugende. mubona atakiribuka, urajya kuncumbikira? Nta nubwo akibika iwabo ngo urajya kuncumbikira, byaramwemereye kabisa. Zawe ziri he? Uti inkweto zawe Nari nzibagiwe zirikeke. hano mu mufuka ngize. Yewana, umuntu ubundi, umuntu wapfuye akavamo inkweto zikamuvamo, ubundi ntagarokoka. Kurokoka kwe ntahamana, ngira ngo ni uko habaye imbaraga z'uriya mwana kabisa. Cyangwa habaye iki? Uti kwanjye ko cyabaye? Hano harimo inzimu. Wana, harimo izuba, ishyamba ugiye kuritwika. Tugende mwana batatu. Uti muze tugende aho batadutwika kabisa, tudapfira mu iri shyamba, tukaberamo ubuzima, tujye twashaka n'abagore abandi n'abagabo kabisa. Mwiruke. Bamwe mukomeze, mukomeze. She, kumbi b'abapampe bandi, abapampe ba DJ Tiger, ngira ngo murababona. Hey. Ariko bose twari twavuganye ko turi musanga ngaha. Kandi mwibwebere rwose. Ko bakazaga babura boss, boss ntabwo yajyaza. Ngira ngo boss wagira muramuzi ukuntu agenda, afite speed na katari speed. He, ikivejo nuko cyiza. He, kiri mu ishyamba, ishyamba na shyamba nani. Ishyamba numvise ngo bagiye kuritwika. Ishyamba numvise ngo bagiye Kandi kuritwika. niho namanukiye. Kandi ngo niho namanukiye. Ubutunzi bwanjye burimo. Ubutunzi bwanjye ubutunzi bwanjye bwose. Ubutunzi bwagiye kubuhiga. Kasha nawe ukuri hano. Ngira ngo murabizi, ni wa mudari, wa mudari, wa mudagira, muramuzi. Hano abantu bari bababaye cyane, barakaye, udusura twabaye n'utw'igikeri kubera bategereje boss wabo akanga kuza. Boss yabakereje cyane ngo higa ikivejuru. Yewana, boss dore nukaza inde Tiger. He, nukaza. Ibikozi byanjye biri hehe? Bote, ibikozi byanjye biri hehe? Boka nze mbirebe. Nuko azamuka asanga abapape be kabisa. Yewana, wowe kandi Ndabona asaba. mwageze. Uti ndabona mwazige, ndabona mwageze kabisa. Tugiye kugera ikivejuru. Tujya kugera kivejuru, hano niho cyamanukiye. Bivuze ngo ntabwo cyabura bagiye gutwika ishyamba. Uti ntabwo cyabura bagiye gutwika ishyamba. Uti byabaye ururimi rw'Ikinyarwanda. Iyo tugishaka tugiga paka tukibonye. Ngo bagarukaga bose bagiye kugishaka, ese barakibona? Bimeze bite? Reba nanjye ndebe, ni nta kindi ko bakazamukaga kabisa, bahigiye guhiga ikivejuru. Wowe kanda subscribe, followers kuri Facebook. Nuko ikivejuru cyiza. He, dore ikivejuru ngicyo, ngira ngo murakibona, utari ukizi n'icyo. Uyu ni Umutima Media Entertainment ufatanye n'Umutima Comedy TV. Yewe, n'abapape baza na DJ Tiger cyangwa Tiger ako yakazaga bagishaka, bakomeza kabisa bashakisha. Yewe, nagira kumbe ikivejuru ko bakakigeragaho. Hey, buri cyatangiye ndabigenza utera. Ewa, hey, tangira kujinga agashati bitegura. Utugiye kumera kino kivejuru buri kibacika. Opura hagarara hari inyuma shati itagucika. Wagana inyuma kitagucika. Wowe Ntabwo itagucika. Mike nawe agaragara kitagucika sha. Ntabwo itagucika aha. Yewana, kunda subscribe ikivejuru. Tureka tujye Ikivu cyacu nuba ari uko birangiye, nuba ari uko bakuba bakagifashe barakijyanye, sinzi bakijyanye hehe, bagiye kugisikirira leta, niyo yakibatumye. Yewana, bayita leta ya Trafigo nako ya Farizone, nibeshye musore kabisa, ko kivejuru cyakabacikaga, cyarabateye bakizenguruka. He, bose wese ajya muri position ye, barakizi cyane, baragitinya. Ko Mike kubita yaragikubise. Yemwe we, umuginga arancimye, umuginga arancimye sha, umuginga sha, umuginga ucimye nta ni sha. Kubita, yamukubise igipfunsi kimwe, nuko umwana yabarwaga. Amafaranga we, amafaranga na hano uko bajya kure na Ko yakicira ko yacagwa kabisa. Ko nari nyisiraga ariko ngiye kukibona. Uti ko nanjye sinaga ariko ndi kukibona. Kugikubita sha. Cyavuye kumucanga Tiger, Tiger cyaramucanze, nuko kigenda kibacika, kigenda hehe? Baranyereraga, yewe data we. Ndabona icyaha kwizana ibyo kwirukansa, ndabona icyata kibacika, umuvuduko ageraho ni muke cyane. Nawe gishaka ikintu cyo Amagana kuganza. atatu nawe aramwizeye. Muri Stratton kwa 8 ubu ari he? Muri Stratton. Bagosha. Stratton kabisa yaramwizaga we, yagendaga kabisa yewana, bazamuka yabyimbye, yibyimbishije kuko pakaza umujyana mutegetse azanansuzugura, yewe we. Yewana, kanda subscribe, nta kindi kabisa. Iyi ni inkwibutsa yuko iki ni Ikivejuru part 4. Kwica nawe. Kompasi yagiye kwajya kucyataka wenyine kabisa, ko yakubita akazibukira, yewana, kubita ikibuye cyo mu mugongo. Tiger bamuhereza Ikivejuru ngira ngo kirarenza cyane, kirakubita he. Ikivejuru cyarakubise ho, Tiger boss yarakubiswe kabisa, ko yagakubiswe umwana yarakubiswe kabisa, yaciraga amaraso. Ngira ngo murabibona cyane, Ikivejuru cyaramuhaye he. Azamuka ari kuzungera cyane, araza azamuka ndi yarakaye cyane, aje kubita umugeri, kubita ingumi, nuko Ikivejuru cyamanutse she, cya Ikivejuru cyaranenetse. Dore DJ Tiger, nako Tiger ninda kuko nakwivuga cyane, mwihangane kabisa. Yewana he, ko Ikivejuru cyakazamukaga ntabwo cyageze ngo kimanuke. Yebwe we, ko cyakazamukaga Ikivejuru cyaza kije, cyaje nani na nani kabisa, kiza cyaje cyarakaye, nacyo cyarababaye, kirarakara, kandi iminota iri kukigendana kuko ishyamba bagiye kuritwika. Yebwe we, kandi subscribe utazatigwa n'igice kizakurikira kabisa. He, ndagukubita she, kiri kocinga, ndakwisha ahubwo wowe wamuginga kubita ye. Iyo ni imigeri y'ingumi he, ko cyakaguye hasi ya kubita umugeraho ku mutwe, ibintu birakaze cyane. Nani na nani, mukande subscribe, followers kuri Facebook. Bakubita umugeri, Tiger azibukira kweka she. Wakipeje, ugiye kumbonaho mbera Tiger ni karimo ko arimo kuvuga kiba bagikubita ingumi yo mu nda, kikabyumvira mu maso kabisa. Yakumva iyo ngumi ukuntu imeze, kubita kinga kibita igipfutsi cyo cyaramufashe kabisa, afunga amaferi hano kabisa. Umuginga arandakaje, umuginga arimo kugumya kunyanduza, yitabaje uwo bitaga nde? Uwo bitaga Oburaka, yazaga yafatiriyeho. Yes boss. Uti yes boss, nahageze. Gukunda icyaha Kivejuru. Ngo kubita kiriya Kivejuru bimeze bite he? Bagiteraniyeho, bagikubita ingumi, kivuye kiragwa hasi she. Bimeze bite? Icyo Kivejuru bazakigezeho, leta kibatumye bazakishikiriza, simbizi. Wowe reba ndebe, ukande subscribe, like, followers kuri Facebook na like kabisa, ibyo byaba bikenewe cyane ye. Nuko Ikivejuru gicongera ngo murakizi cyane. Nuko Tiger ahita yerekera kabisa ikigina cyakuzancika kabisa. Uyu muginga turakujyana uno munsi, uno munsi ntabwo ducika, werekera ducika, uno munsi ntabwo ducika. Nuko yakubise ibipfunsi bibiri kabisa, ibyo binyarwanda bakibona neza, kirakubita cyane, kirazibukira cya yewe we he. Tiger yararakaye cyane. Aha kamanza nsome no ku mazi kabisa, n'ibintu bikaze cyane mu muhogo, ko bagakubitaga ingumi zihura, kubite igipfunsi ngira ngo nicyo mwabibonye sha. Arahaguruka kabisa Tiger, Tiger arakubiswe hamwe n'umupapa we. Bimeze bite? Tiger ararakaye, agorora amazuru n'ibiki byose n'imihogo he. Waburaka nabaza ko bakazaga kabisa, baza kugihurira ko bimeze bite? Ko bakazaga bajye kubisa imigeri mu gatuza, bisubirana inyuma, arongera ye. Hari uwazaga we bitaga Jasmine, yazaga afatiraho. Habaye iki? Menya. Ibyo kubwira ba boss, indege igiye kubatwika rwose. Wajya kubwira boss indege kuhatwika jye. Kanda subscribe, followers cyangwa na comment, nawe ayo hafi tuyiklikaho kabisa. Abana baje bari mu kazi, Mutima Media Entertainment, Mutima Media kuri Facebook. Yaje hano hantu, indege igiye kubatwika. Indege igiye kuhatwika. Hakutahita ugafata kino Kivejuru. Murakuta Yesu gafite kino Kivejuru, indege igiye kuhatwika. Imeze bite? Bakubwira ati ngirakomeza kabisa. Agafilimi kacu kakaba gashoje. Wowe wakanda aho munsi hatukura subscribe, ubone igice cyose. Jya wibuke gukora subscribe kuko abana baje bari mu kazi cyane, ntabwo uzicwa n'irungu. Ikivejuru part 5 kizaba cyaje ejo kabisa.